kwa rutanga rw'amaboko mu minsi yashize yakwanye ikiganiro na pasteri Antoine yahariye rero yarakaje abakurambere yarakaje abakurambere nahagarare na warashye nimba yabivuyemo nabivemo abatizwe yizere Kristo Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ariko hari yarakaje abakurambere ubwo baramunyunda baramaye nka dad ari wo uricana n'umu pasteri abakurambere niba byemera hari ya rero kamubaye kuba rutanga aricaranye na Pasteur Antoine Rutayisire nibyo biri gutuma hashya se Rutayisire ariko mu mubona mute baricaranye aramwihorera ariko ara Rutayisire undi sengesha rizamura mu mutima aratwika arakongora mu izina rya nde rya Yesu urumva ahubwo rutanga rw'amako ntagenga rundi umukozeho ni Rutayisire kwicana nawe mu kiganiro akemera umwaka ajya yivugira uti Imana y'ijuru ndukavuga uti Imana gutya na gutya uti ryangombe ibiki n'ibiki akabisobanura hari utesira akamusunikira bombe mu mwuka urumva bicaranye none ari abakurambere bararakaye nta n'ibintu bazongera no kuvugana neza sindi gupfobya akazi gatunze umuntu oya ahubwo we kuba yaremeye akicarana n'umunyamavuta bamara kwicarana bakicarana agasobanuti Rutayisire uti Imana yo mu ijuru yo buriya basubire muri cya kigano bareba utirahambaye irakomeye unduterega buriya ryangombe hariya rero Imana zarakocoranye biravuga ngo ayigiye bigeze avuga uti bagiye kurazanya isanduku y'Imana y'isezerano na Dagoni urumva ikijyaho rw'amana cyitwa Dagoni noneho ngo bo baze kureka ifite kime yirwanire kandi buri iki kubwira nyine iyo haza kuba wenda nko gutigita gahirima ntago byari kuba bira bintu birimo ni Imana undi Imana igihe cyose iratwika ko ni inkuru iri kwandika kuri social media cyane bamwe bati hariya ntago buriya rero abantu bajye batandukanye ibintu banubahe nanone uyu munsi wa none nimba rutanga rw'amoko ajya ari akavuga uti ni umuvuzi gakondo akabihamiriza akavuga uti ngwino nkwigisha uko babandwa uko baterekera anagusobanuye iby'imandwa ni uko imandwa zikora n'ibiki nk'umuntu wabyize unabizi unabikora ubuzima bushingiye ku muco ni umuntu utekera kuri kamera ni umuntu uri aho ngaho ushobora gukoresha ibimera ibiki n'ibiki akaba yagusobanura ibintu n'iki n'ibindi ubwo n'ubumenyi bwe n'ubwenge bwe ntago ndi buhamanye n'abavuga ko kuba byahiye ari Imana yagize ute yabitwitse hoya nkuko bisanzwe estarasi ishobora gukorwa igihe kikagera insinga bamwe bati nabazimu insi oya buretse nkubwire hariya estarasiyo rimwe ishobora gukorwa igakorwa bigashya ariko yaba ari ibishya kuri estarasiyo biba byarahiye kera hariya rero buri uyu muzimu yageze gutyo arigaragambya aravuga uti wakoze majabu maze igihe uhura n'abapasiteri buriya yaraka rutanga rw'amaboko yarakaje abakurambere byiza cyane kuri mwese abadukuna n'abadukurikira tubashimire cyane mwese mwakoze subscribe aho muri munshe zisi zitandukanye twizere ko meze neza niba utameze neza turakwihanganisha turagukomeza kugira ngo wizere Imana wizere ko ejo n'ejo bundi ibintu bigomba guhinduka Pasteur Jesse tugwaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi meze neza ndashima Imana n'amahoro n'amahoro ibintu bimeze neza kabisa kuri we biragaragara erega njye njya nkunda kubwira abantu igihe cyose ibintu ku muntu biba ari amahoro iyo ufite ibibazo n'abandi bafite nta biba birenze kuko uyu munsi wa none umuntu aba afite amafaranga icyazo mfite nicyo kuba ntayafite none ejo bundi nari nyafite uyu munsi ntayo mfite bishobora ni ku isi meze uyu munsi ushobora kuba ufite ejo ntugire rero ni ubuzima ubwo buba buri rusange rero nta kibazo mfite gisumbye iby'abandi bashobora kuba bagize ute bafite
Justin ngo namahoro. Namahoro cyane. Ngiye ufite amafaranga ngo bumeze neze. Se ushaka kuba umeze neze n'amafaranga ufite? Eh. Inumera neza ariko kenshi kuko ubuzima bwo kwisubona turimo tuba muri ibi bihe no kufita amafaranga. Yego. Iyo utayafite ntivuze ko udafite amahoro. Hari ukuba udafite amafaranga ariko ufite amahoro. Ariko kenshi usanga iyo udafite amafaranga n'amahoro utayafite. Yego. Ndaza kukubaza muri ubu buryo. Mu masaha ashize, mu masaha make cyane, tubonye inkuru igiye hanze isohotse. Igaragaza mvugira ngo utanga rw'amaboko. Utanga rw'amaboko se kumuvuga ari ikibazo? Mumvugire. Gusa ibi byamutwikiye ntibintwikira ariko rutanga rw'amaboko. Rutanga rw'amaboko. Ibyo byamutwikiye ntibigutwikire. Ehe, ere gushobora kubivuga bikakwataka bikagutwikira. Oh yes. Ntabwo ari amashanyarazi. Oya ari kwa rutanga. Wapi ari ushobora kujya guterekera akakora nabi umuruka wazamutse ukabyota. Kwa rutanga rw'amaboko hahishye ariko ni inkuru iri kwandika kuri social media cyane bamwe bati niyo n'ese tava ngo ni imana yahatwitse hariya ntago buriya rero abantu bajye batandukanye ibintu banubahe nanone uyu munsi wa none nimba rutanga rw'amaboko ajya akavuga uti ni umuvuzi gakondo akabihamiriza akavuga uti ngwino nkwigisha uko babandwa uko baterekera anagusobanuye iby'imandwa ni uko imandwa zikora n'ibiki nk'umuntu wabyize unabizi unabikora ubuzima bushingiye ku muco ni umuntu utekera kuri kamera ni umuntu uraho ngaho ushobora gukoresha ibimera ibiki n'ibiki akaba yagusobanura ibintu n'iki n'ibindi ubwo n'ubumenyi bwe n'ubwenge bwe ntago ndi buhamanye n'abavuga ko kuba byahiye ari Imana yagize ute yabitwitse hoya nkuko bisanzwe estarasi ishobora gukorwa igihe kikagera insinga bamwe bati nabazimu insi oya buretse nkubwire hariya estarasiyo rimwe ishobora gukorwa igakorwa bigashya ariko yaba ari ibishya kuri estarasiyo biba byarahiye kera hariya rero buriya umuzimu yageze gutya arigaragambya aravuga uti wakoze majabu umaze igihe uhura n'abapasiteri buriya yarakatanga rw'amaboko yarakaje abakurambe mu minsi yashize yakoranye ikiganiro na pasiteri Antoine yahariya rero yarakaje abakurambe nahagarare na warashye nimba yabivuyemo nabivemo abatizwe yizere Kristo Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ariko hari yarakaje abakurambere ubwo baramunyunda baramaye nka data ari we uricara n'umupasiteri abakurambere niba byemera hariya rero kamubaye kuba rutanga yaricaranye na pasiteri Antoine Rutayisire nibyo biri gutuma hashya se Rutayisire ariko mumubona mute baricaranye aramwihorera ariko Rutayisire undi sengesha rizamura mu mutima aratwika arakongora mu izina rya nde rya Yesu urumva ahubwo rutanga rw'amaboko ntagiye ngara undi umukozi we ni Rutayisire kwicarana nawe mu kiganiro akemera umwe akajya yivugira uti Imana y'ijuru undi ukavuga uti Imana gutya na gutya uti ryangombe ibiki n'ibiki akabisobanura hari Rutayisire akamusunikira bombe mu mwuka urumva bicaranye none ari abakurambere bararakaye nta n'ibintu bazongera no kuvugana neza sindi gupfobya akazi gatunze umuntu oya ahubwo we kuba yaremeye akicarana n'umunyamavuta bamara kwicarana bakicarana agasobanura Rutayisire uti Imana yo mu ijuru yo buriya basubire muri cya kiganiro bareba utirahambaye irakomeye undi uterega buriya ryangombe hariya rero Imana zarakocoranye biravuga ngo ayigiye bigeze avuga uti bagiye kurazanya isanduku y'Imana y'isezerano na Dagoni urumva ikijyaho rw'Imana cyitwa Dagoni noneho ngo bo baze kureka ifite kime yirwanirire kandi buriya ikikubwira nyine iyo haza kuba wenda nko gutigitahagahirima ntago byari kuba biriya bintu birimo n'Imana undi Imana igihe cyose iratwika yirotsa nagikoresha imiti ahantu hose hari gushya nk'aka
nk'inzu y'umupfumu yiri gushya ko ari umuriro ku musozi wa Karumeli hari yanyo n'ikikoyaka ko ari imana byiza akocoranye ku musozi wa Karumeli harahi ere abuze uti mwebwe niye mukore nka kuriya kwa rutanga rwamo kuna tesere bicaranye uti bahita afata umwanzu uti ribushubirize ku muriro niyo turi bukorere hari ya rero yajira twi ahubwo nashaka ashaka abashumba mubatize rutanga rw'amaboko buri ibintu bye bitangiye nyine kugerwa mu mazi amazi igihe itabira ibintu kujya kwa Ezra Mpyisi nyakwigendera agatanga ijambo ntaribe ariko kuvogera akavuga ibindi bintu urumva buriya nge yari ibintu abantu bavuga nkabanza nkaza nkivugira ntakabote ni jiste atumara stress uti niki niki nta kibazo nzajya nzibamara ariko mba navuze hariya rutanga rw'amaboko nta kindi yazize n'ukuri yazize ko yaragiye atandukira abazimu barigaragambya barabimwereka uti turagutwikira uko byagenda kose buriya kira ni ikimenyetso cyo kugira ngo byerekane buri wese ko hahiye ariko noneho buriya rano mu ikofi haraje hashya ese abazimu nibo bahatwika kandi niba ariko kadirake ntiyigeze ishya hariya ntiyahiye harahiye sawa ayibaze yicanye na Rutayisire ashaka iki urumva babonye korode yicarana na Sarungo agira ngo bicanye na Rutayisire ayo mahiti mwamushaka mwamuzi korode na Sarungo Sarungo yivugira ko ari umupfumu ariko ibintu by'abakurambere nibiki urumva byo kubandwa guterekera ntago ibyo bintu ajya bivuga ahangaha ntago abizi urumva uraje washumangiye uti kubandwa guterekera nyabingi na ryangombe wicaranye n'umunyamavuta wa wicaranye n'umunyamavuta mbere twuba wabonaga na bomba ari bugusunikire yo mu mwuka iriya bombe yagusunikiye yagiye yica abadayimoni n'abazimu urumva nibyo birungo byakurambere by'ibiki iragendera twika nicyo azize ibi ngibi bishobora kugaragaza ko ni ikimenyetso cy'uko rutakarwa mu bwose ibi ngibi agomba kubereka akavuga ubutumwa bwiza agakiza cyane ese si ikimenyetso nta kibonye erega yazize kwicarana n'umunyamavuta ubundi se akaba yaramutinye ntibicarane yakabaye ntago bari guhurerega ntago imana yo mu ijuru yahura na ryangombe nanuza ngo bigire baganire ako abona ukuntu utasire mu kiganiro yirebeshwa ara ari masoko mikino cyadanye none kimukoze yitonze atavuga ibintu byinshi oya ura musaza nta nubwo asenga by'ibikabyo bya bindi nta nubwo abwiriza by'ibikabyo bya bindi nta nubwo nyine akora ibintu nyine biraho nga oya ibintu akora bya bindi byo byo antwana utayesere abahiturisha kandi umuri mu gakorwa ibyo ntago ari byo kujya gusenya mu manzi ntago ari bya bindi byo kuza oya no kuri social media uzamucunge uzi ko antwana utese nanjye ari umuntu njya nkurikira kabiri bikarangira ikiganiro cye kibwiriza cye nkagikurikira kikarangira nkongera nkasubizamo kuko ukuramo ibintu se rutanga rw'amaboko araje ni ukuri vision n'icyerekezo turimo ibyo bintu byo kuvuga ngo kubandwa no guterekera no kuraguza no kugira gute urumva uzagende kuri kiriya kigo cye ni nuko ari ibintu biba biri mu muco hari by'umuco uba utagomba kwibagirana ariko ntago ariho tugeze tugeze mu maraso ya Yesu cyane imana y'u Rwanda imana y'u Rwanda se si yo mu ijuru si yo mu ijuru se imana y'u Rwanda ntago myiza keretse ubwo nimba ariya ndijya iri Rwanda igatahehe mu gihugu urumva nabwira harara ntigihirirwa urumva icyaza ari ku manywa bwo cyadusekura ariko ubwo ikigaragara yuko ari ibihe byose ni uko ari imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi yo mu ijuru Rwanda rusenga haba harahiye rero abantu baranditse benshi cyane we abantu benshi gusanga ka video bari kugahererekanya ati mu ndebere iby'abazimu bakoreye kwa rutanga rw'amaboko kwa rutanga amaboko harahiye harahiye oya bari ana abazimu ni kuri abigaragambya ariko kuri niko bigaragambya bari bamugutuweho ibintu byo kujya ku nsengero gushyungura pasiteri ibiki n'ibiki utaba duterekereye urabona twabivamo buraba ni inkonje iri ababa bamuteye hariya rwose rutanga rw'amaboko nyihanganire abazimu baguteye inkonje ntubaterekerera
ara ni inkonje bayigukarazema ahubwo wicunge neza nashaka bivemo yakire Yesu umwami n'umukiza twane utayisira mu batize abumwangirika arabizi kimana yamwishura yizi arayizi nyina bayijisha buri nta ukeze ubundi abami babiri aho hano nta muntu ushobora gukeza ami babiri ngo bimwe amahoro na za kadirake zarahiye kwa rutanga niho hatagurumana aratinza aho ako buri nyine yabikoraga neza ariko atangiye guhura n'abantu batsizina babashumba kuyango nawe yubaka izina abantu bamuyoboke hari aratangiye kuvanga ubwo ku mana wakorera yarayivangiye iriya ni inkonje baba kubisa umwana akabuti we bintu rimo ni utugwaye sinyare ni wongera uzarebe yongera icaranye n'umupaste ntibibaho nukuri nubona yicaranye nzagaruka ambwira abantu ati mumbabarire narabeshye ntibyakunda yicaranye ntago yakonyera utangaho ngo nguki cyangwa ahubwo yashaka uwundi runaka oya ntibibaho ariko burabe abitwereze ko ni byasaro ngo nabyo yabiri hasi ko nimba umuntu yicarana na yotesire hagashi rumva ni gute korode cyane ahubwo twavuga ko ari bya korode biri hasi ari amasengesho ya korode ari hasi oya n'ubundi ariko amavuta ntiyangana ntabwo yangana nawe arabizi korode nawe mubwira wibuke ko nawe yamugiyeho ngo amusenye cyane ndaza kubaza muri ubu buryo hari abantu benshi bari babonye Antoine Rutayisire akora ikiganiro na Rutanga rw'amaboko Antoine Rutayisire yabigarutseho no mu gihe yari ari gufite ijambo kwa Mpyisi avuga ati abantu baranyibasiye baravuga bati nakoranye ikiganiro ni gute pasitoro akora ikiganiro n'umupfumu ababwira ijambo rikomeye abwira ati nibo tugomba kwegera tukababwira iyo mana imbaraga zacu zigakora imbaraga z'imana zigakora nyuma yo kurivuga bigenze gute harahiye sawa rero ubwo ikindi kigiye gukurikiraho ni uko Rutanga rw'amaboko kabireka ari hano ukahubaka hoteli amacumbi ikigo cy'amashuri yego kuko ni na hanini ndahazi ni hanini wagiyeyo nawe oya none se ko ariho mvuka biriya bintu byubatse mu isambu y'imiryango yanjye oya da hariya kwa Rutanga rw'amaboko iriya ni isambu ya musaza wa mama Rutanga rw'amaboko yubatsemo urumva ni ukuvuga rero yahubaka amashuri yahubaka n'iki akagenda akaba umwangirika niko buriya byagaragaye imana nyine ya Rutayisire yarayimubwiye nyine arayimenye buriya yayibonye wageze ngo arahiye reka yego abantu babyumve si uko byishima hejuru ariko ubusanzwe abantu bakoresha ibindi bintu hajya hashya turabizi hajya hashya no mu masoko ajya usanga iduka rimwe ryakongotsa andi ari mazima babyagenze bike nyine ziba zigaragambije baba bakoze ibyo badafitanye mu masezerano ariko ujye utinya ibintu mugirana amasezerano atazajya ukora ibi mwubakiye etaje ariko uzajya urara mu kagoyi urumva ngo uhaye amafaranga ariko uzajya ukora ibi n'ibi ntuzajya wambara neza reka ntabwo wemerewe kugendera mu modoka y'igifaru imwe nabonanye rwema kandi ufite amafaranga ari Rwema yampabuye nawe afite imodoka hariya yankanze sha ni perezida none noneho ni perezida uremeye ndemeye ntabwo uzongera kumuburanya nyine akoze akantu nyine katarimo nawe arabizi ariko hariya mba nemeye ni perezida uvuga ati wowe uri perezida rega ibintu ni ibikorwa wanjye urumva ibintu ni ibikorwa ntabwo aba ari umunwa gusa yego reka duse wenda Rutanga rw'amaboko tumwihanganishe bo Rutanga rw'amaboko turamwihanganishije by'ukuri ni showbiz nawe arabizi kuba bihiye inkongi iva ku bintu byinshi iva ku bintu byinshi inkongi iva mu uzi ko buriya ushobora no gucomeka caji inzigashya cyane ushobora no gucomeka caji inzigashya ushobora no gucomeka kaketo inziga kagahita gatwika inzu gaze ishobora gutwika inzu buri inkongi y'umuriro iva ku bintu byinshi bigiye
bitandukanye hari n'ukuntu aya mararonje tugura agira amasiriko ugacomeka inziga yitishye noneho bikaba nkiri nka izi nzu nini ziba zifite installation imeze nkaho imeze ukuntu rega abantu bagana n'amakenkeri meza aba insinga zigezweho hari n'insinga ziba zifite garanti runaka nabwo ishobora ya garanti kugera bwazo zigakora siriko rero abantu bacunge neza ibyabo ariko ibya rutanga rw'amaboko twese ishusho turi bwibonemo nabazimu bahatwitse bivyo ntabwo waya kubivuga ye nyine ni showbiz rega ariko igana kariho niko nimba umuntu aterekera karaguza kabandwa hari ibyo yakoze bitahuje n'imizimu imizimu itemeye nayo imwigaragarizaho kandi nayo irotsa nyine abarumurira nayo iratwika yego reka nikomereze pastor Juste uri mu minsi yashize ukoze ikiganiro uvuga kuri saga imaze iminsi ndetse na n'uyu munsi ikirimo iravugwaho ku bintu bigendanye na Sabe Murungi nyiri Simbe TV yego urafata uravuga na urasesengura mu masaha y'umugoroba yo mu ijoro ryashize umuntu witwa Chita abaraje aje kubagira inama abana kunda buri muntu akugira inama ariko gukunda sibyo Pastor Justin ngira ndakuhu ariko buri muntu akugira inama ariko gukunda yego abagira inama arenza ikintu gikomera avuga ati aba pastor binjije baje gusesengura este Pastor Justin nicyo cyatumye sesengura ku nkuru ya Sabe Chita urwego agezeho arugezeho kubera Chita Magic sibyo Misimbi TV Chita urwego agezeho ni imbaraga afite ni kubera Chita Magic yicaye arayikora abona biremeye ndashimira Imana ko ngeze ku rwego nanjye nk'ukuri nyako by'umwihariko nka Juste ntangiye kujya nkora ikintu bari abagabo bakavuga ugire niko kugenda bizamuka nje kuba nsigaye nicara Chita akavuga biri kuzamuka akavuga ku byo yabonye wa akavuga ku byo yabonye navuze ndi kuzamuka ndashimira Imana ko ndi kuzamuka nabwiye abantu uyu munsi wa none ntago gitwaza afite ibyo yavuga Juste ariko Juste afite ibintu yavuga gitwaza impamvu Juste rero afite ibyo yavuga gitwaza ntago barimo ntibari mu rwego rumwe nyine ntago ariko hari umunsi uzagera gitwaza yicare kuri kamera cyangwa yicare abari mu rusengero avuga uti Juste Pastor Juste kuko uwo munsi azababonye ibyo avuga rero by'umwihariko Chita ndamushimiye ku nama yatugiriye byonyine ubwabyo kwicara akanariza akabona ko hari abapasiteri binjije ahubwo yari kumeshoninga akavuga uti Juste winjije oya bwa pasiteri basesengure kuri izi nguru niwe na pastor ni njye na pastor Claude ubwo nyine ariko hoya icyo namubwiraga yavuze kuba pasiteri buri abavuza ba pasiteri bose muri rusange ariko twebwe turi abashumba biyangaje kuza kuri iyi mihanda kuko by'umwihariko niho turi gukura ibitunga imiryango yacu nivuge kuri njyewe nje ndi kuri iyi mihanda nk'akazi n'akazi mfite ubwo rero kandi nawe impamvu Chita avuze nawe n'akazi yashakaga oh yes kuko biragoye kuri iki gihe kuyusesenguye ibintu ushyiremo Juste urebwa ubwo rero kandi koko byarebwe ni mu gihe ariko icyo nabwira Chita buriya nk'uko yavuze kuba pasiteri wagize ngo burinjije ntimenye indi yavuze ko hari abapasiteri b'injiji impamvu yabamenye ko ari injiji ubwo nyine injiji imenye indi kuko yaba umunyabwenge ntabwo yari kuvuga ku njiji ubundi yaruza kuba wari umunyabwenge ntiyari kuvuga ku njiji ariko cya amazina aremereye amaze igihe anshimashima ni ukubereye sikamvuga ngo aho buryo yavuze Juste kuba waba yabona kuri injiji ibyo wakoze ari ubujiji nyine yari kuvuga uti ibyo mwakoze
nubujije ariko ntiyari kuvuga ngo abapasteri binjije sibyo yego ese ntago yari kuvuga ngo we yari kuvuga uti nk'abapasteri ntibagakwiriye kuvuga kuri ibi ntabwo tukazaza twe tuvuga impamvu twabivuzeho ibi bintu bakoze nubujije wenda sibyo ariko nabwo ntiyari kubavuze neza kamemo ariko nimba avuze ngo nk'abapasteri binjije nimba citari kureba neza akabona ko niyekereza ko yari abizi ko ndi buze nk'amusubiza njyewe ntago ndinjije kuko ndi umushumba kandi nimba tugize ibyo tuvuga ntago tuvuze kubera yuko uwo muntu tuvuzeho afite ikibazo kirenze ahubwo narebe mu byo twavuze tuvuze iki icyo nibwiraga gacita rero nge sindinjije ndu muntu ufite umuryango nawe afite umuryango niyo yaba ari umukristo umwe arahara abizi ko Jista ari umushumba yego atari buhuze iby'akazi nkora gatunze umuryango wanjye nibyo mu rusengero nekereza ko kandi kuri guhari njyewe nka Juste ntago nigeze nanavuga ibintu bibi kuri Sabe kandi yanakoze bibi twabivuga kuko nkuko tuvuga iby'abandi nabo natwe bavuga ibyacu ntago twabura kubivuga kabiri iyi nkuru irimo igenda isakara utayikozeho waba utari umusesenguzi rega hari abasesenguzi babizi natwe twubaha ko ari iki ko ari abasesenguzi sibyo ariko inkuru perezida w'imihanda yavuze ntiwabura inkuru perezida w'imihanda yavuze nka Rwema ni gute ntayivugaho ntiwabura kwivuga so rero icyo navuga navuga ntago rwose cite yakagombye kuko nawe yagiye yavuze abantu ahubwo nimba cita biri ngombwa ko atinyuka Juste ubwo nawe arashaka kuza kuri iyi mihanda kandi sinjya mbura amakuru cita rero reka nkubwire ubu ni ubwa kabiri nkubwire uti kuki ushaka kumpamagara kuba mufite ibinyamakuru biremereye binini ntibivuze ko icyanjye gifite sabi igihumbi kitari bushime ku nkuru mwakoze njye ndi umusesenguzi sindi n'umunyamakuru njye nifitiye urubuga rutoya ninyurizaho ibitekerezo byanjye sibyo cyitari gukomeza kuguhamagara rero cyita nimba ari kugumya kumpamagara nawe ndi buvuge ariko uretse ko nta n'ibirenze twavuze kuri Sabe kuko Sabe naranabivuze nuko abantu bakurikira ibiganiro ntibabirangize urubuga afite rumwemerera ko akantu gato kamubaho akagirirwa ishyari kuko mbona no kuri imihanda amashyara abaho urumva njye narabivuze ku kandi nimba ukoranye n'umuntu ikintu nagere ku cyo yashakaga nka Karara nanone ntabwo turi bufate agahinda ka Karara ngo tugaterere iriya rero ibyo bakoreraga mu bwihisho turashimira Imana ko barimo basubiranamo bikaza ku mugaragaro tukivugira kuko ntabwo narose ibyasabye nabonye bavuga nanjye ngira gute ndavuga kugira ngo abakunzi bankurikirana nawe wakira amakuru ubwo rero cita ahubwo njye muhaye gasopo azita injije abo yigishije azita injije abo yimitse azita injije abamusengeye kandi ari umukatoliki nyine ubwo se nimba mfashije isaka mwita injiji twese duhahira kuri iyi mihanda injiji imenye iyindi injiji ibintu byo kwikomanga mu gatuza ngo barakaze igi ryahannye inyoni amagambo yavuze ngo Sabe ubundi Sabe ubundi uramuzi uzi icyo aricyo Sabe ni umunyarwanda ngenda muzi Sabe ndamuzi uretse kumubona kuri YouTube se ubundi ibindi byo urabizi ibindi Sabe biki ibindi ubundi ibindi bihe mvuga ni ibiki mvuga Sabe ibyo tuvuga ni ibyo Karara yashyize ku mihanda tubisesengura abandi ni ibyo cacana na ntuza na patino bavuze ko yanze kubapiningira ibyo ngibyo ni uburenganzira bwa Sabe ibyo Ezekiyeli byo kumwima ibiganiro n'ubundi nta kintu Ezekiyeli ari kuvuga ku isimbi isimbi afite Sabe afite uko yubatse azajya akora ikiganiro na kotenti ziwe sibyo naho rero bihuriye no kuba none se reka nkubaza nk'ubu telefoni ye Sabe yego
ngo ndashaka kwa mikiganiro yaba ari cyo kuvuga iki nanjye nubatse content yanjye iyi kuki kitari kuvogera content yanjye ntajya vogeriye ngiye content yanjye nubatse muri YouTube niye kuvuga ibitagenda mu bantu abavuga ibigenda gusa rero abagende abavuga ibigenda ni bavuga ibigenda nje niyo content yanjye abantu babyumve naho ngaho niho nje mpagarara niko kazi niyemeje gukora ko kuvuga ibintu bitagenda uri mu pastor usambana nkumenya menya ngo kakubayeho numenya kusinda kakubayeho uri umunyamakuru wakagira ibigusohokaho naho ngaho njyewe naje nibyo bitekerezo mpabantu bankurikirana rero Sabe yubatse ibye Sabe yubatse kwakira ubuhamya bw'abagore gusa waba uri umugabo ufite umugore akoresha mukajyana oya ni hamese ko mujyana nyine abishaka yego sibyo ikindi ushaka kuba uri umugabo wenda warakoze ubukwe kararubaye kiremba nabwo ari bukwakire uvuga iby'uburemba bwawe ariko ari umugore ubanje kuyo ushobora kuba uri umugabo wakoze divorce ko Pastor Claude yagiyeyo akuretse ko Pastor Claude yari arimo nyina areba ko bazamutwera nabwo nimba baramutwera simbizi urumva kuko ntibari kumutwera kuko siyo content abamo urumva yego rero nukuvuga ngo uko Sabe niko yubatse ibye kandi agomba kubyubahirwa kuko yarabyubatse birubakika uyu munsi wa none kitarajya kubivuga gutyo nawe ko abizi ko ndi guhiga ibirayi inkuru nk'iyisohoke mfunga umunwa guteze kandi aribyo mbamo ikibazo ari kuvuga ati kuki musesengura ibyo mutazi uretse no gusesengura ibyo tutazi dusesengura ibyo Karara yavuze ntago twarenze imbibi Mesari mbibi twarenze ibyo bibaze Karara ibyo nabibaze Karara ntaga kwe kubaza Juste bazanye inkuru ku muhanda nange mpa bakunzi banje biri kuvugwa sindahura na Sabe cyo no kuzapfa ntanahuye nawe ariko ndamubona nkuko mbona baranadukurikirana ndashimira n'abantu bo kwisimbe iyo mbonye bankurikirana cyane abantu ba mbere bankurikirana cyane n'isimbe diaspora nyine ni simbi ubwo rero ndashimira abantu bo kwisimba ubwo ko babantu bajyayo banavuga iby'ubuhamya bwabo bakarira bakabafasha nge na pfobeje ibintu cacana yavuze na Patino ngo babakamurira ndi muhehe mu maso bari aba mama ubu mutasi wa mutkamurira ndi mu maso akakwemerera ubu Brigitte wa mukamurira ndi mu maso akakwemerera icyo ni ikinyoma cyamba yubuze bo nibavuge wenda ari hari ishyamba bashaka kugira Sabe cyangwa nimba hari ibindi bintu biraho ngaho tutaramenya ariko bere kubeshya ngo Sabe ngo afata indimu nibitunguru ngo akakamurira mu bantu aba mama bose bajyo naba mama biyubashye ntibaba bagiye gusabiriza ntibaba bagiye kugira ute ashobora kugenda nk'umuntu uba muri showbiz akavuga ibye yagira amahirwe agahurayo n'umuntu umufasha yaba ari umama wadivorushije akakura umugabo urumva akakura umubaza izina urumva cyakakura inshuti kuko byose birashoboka hano kuri izi kamera twakuye inshuti twakura abashiki bacu twakura abakuru bacu tuhakura abantu bagiye bageze ute batandukanye ariko Karari cyarimo ni nka ko umuntu avuga uti icyo nkoreye nanjye nzakwemeza kubw'iki kumwe umuntu hari ukurega ntago umuntu kambira abantu badukurikiranye umuntu agira uruhande ari mwiza akajyana uruhande ari mubi n'udukurikiranye niko ameze hari abavuga ngo uyu muntu ni mwiza gutya hari n'abakugeraho bakaguciraho akari urutega bakavuga uti uyu muntu ibi nibi urumva Karara ari kwitura katore ko Karara ari kwitura Karara ari kwitura icyo yatse Sabe ya mwimi nje niko mbibona ibimaje kuvugwa byose kuko nimba ugi uri umuntu w'umumama cyangwa se uri umukobwa kuko nk'ubu ngo n'urujyo sinzi nimba Karara ni umukobwa cyangwa ari iki ari umubyeyi ariko nafashe ibiganiro yakoze abari byo nanariza fata ibya Patino na cacana abari byo nanariza sitegeko ko umuntu agupiningira abantu babyumve neza ariko nanone Sabere kumva ko nimba ari ikintu cyo kije imihanda turi buceceke kandi nawe ari umunyamuhanda ugomba guceceka ariko twaceceka gute kandi umuntu ari kuza avuga noneho tureke Karara gumya avuge wenyine yasarara
yasara mugomba kumufasha ineke kuba ko ibintu byasabe byabaye too much kandi narambwiye nafite uburenganzira bwo gukavaringa ibintu telefone y'umuntu uri chic numva umuntu amuvugiye hirya ngo buretse ngo ndebe ibintu ngo kararasohoye ngo bya nanone kuri sabe ni ibintu rero ubwo umuhanda wahiye reka asuko muragira ngo umuhanda uburi nku hatakombe muragira ngo umuhanda uburi nkuru ibintu bari kuvuga kuri sabe biraza kwangiza aba bakobwa bari kuvuga abagore batanu bose ari gushyama abagore ngo ya managing agakore YouTube akavuga ko harimo ngo bashaka kuba barabafatanye aba bagabo ntibibatere ikibazo ipfunwe jewe ikintu mbona nka juste kandi muzi ko mvugisha ukuri nge mbonera ari ishyare sabe afitiwe urumva byukuri ntago sabe ishyari karare yabafitiye sabe reka nkubwire iryo shyari rirangana rite ku buryo byatuma ibintu birimo bya reka nkubwire iryo shyari wenda weho nange kuvangura cyari umwana ariko ndakuruta kana narakoresha iryo jambo hari ibintu bita imibanire y'abantu nundi iyo mubana ujema gatotsi wa muntu ntago hirya kuvuga neza ahubwo ashaka ibibi wabo warakoze kandi nta muntu uburura ibibi umuntu wese ashaka gukukubitisha ibibi ntiyabura uko agukubita sabe si umwere urumva yo kubataba katunabyemere wenda anakoze nibyo bintu ibiki baramufasha katubyemere umufasha sambana ese ubundi hiti niyihe karara yo kuba yaza avuga ese ubundi karara w'imyubakire niyihe urumva yo kuza ahubwo karara ndagira ngo karara nkubwire nibyo koko inkuru ya sabe igiye kugutwikira izamura abasabu uzamura n'amadolari ariko ibyo urya nkumbwire yuko karara aho kara kankucira umugani njyeho kugira ngo mbi ntare y'umunsi umwe mbimbwa y'igihe kirekire wowe kubi ntare umunsi umwe wabimbwa igihe kirekire cyangwa kubimbwa imyaka igihumbi babi ntare umunsi umwe woye umva nkubwire aho kugira ngo mbe intare umunsi umwe bihita birangira wabimbwa igihe kinini nabambwa amezi make ubundi ngabe intare igihe kinini ariko abanje kubimbwa amezi make nta kibazo nabimbwa umunsi umwe nkaba intare igihe kirekire inyungu zose nabona mu kuvuga sabe umuntu wanzamuye umuntu wangaburiye umuntu niyo haba hajemo agatotsi nakavaringa ko gatotsi ariko ntago natuma isi yose yotasabe mu gihe watakorohiye biriya yabikoze rega ari kwikavaringa mu gihe batari bamworoheye mu biganiro byabo nari kwicecekeye icya mbere bamuciye muri team bamwikuraho ariko se ubundi ni erega abantu bashobora kuba ari ikipe bagatandukana nese bagereka no kumuvuga ceceke none se ubu ibyo yavuze byo ni ibiki ibi ni turi buvivuga ukwezi ariko imbere y'abakunzi ba sabe n'imbere y'umuryango we n'imbere y'abantu bamukurikiranaga uko nyine inkuru izarangira na karara arangira kandi simbi zakomeza kandi zagumye itera imbere urumva neza kandi zagera kwagomba kugera none se ko karara yavuze isimbi yaretse kwa prodding none se karara ko yavuze hari amapingu babonye bambitse sabe none se nasebya sabe sabe saruwa ya telefoni yavuge ngo kurya byanze kumanuka ubu nta kintu biri bugabanye kuri sabe ahubwo imana ishimwe ku izina rya sabe riri kwamamara n'ubu ndivuzeho ariko karara ashaka kumena umuceri nashaka azana amafoto sabe ari gusambana ari hejuru y'umugore nashaka azana amafoto sabe arimo arasomana nashaka azane amajwi sabe arimo aheheta ibyo turi buvuge kwezi nta n'ubwo icyumweru kiri bushire ariko we izina rya karara azajya yicara n'umutima umurye najya gutambuka n'umutima umurye naryama no gusinzira byange byange gute se singibaho nibereye byange gute reka reka nkubwire sabe yamanajinze karara sibyo aramufasha cano yigirute iraza nabari ababyeyi bose bagiye bavugwa nagaruko sabe yari ikimara iyo ni neza yaramugiriye no kuba muvuza abantu bakavuga naho sabe yamugejeje ubwo rero gutema igiti wicayeho menya ngo uhubukana n'amashami yacyo kandi ari igihe igiti cyo gisigara gihagaze
izina rya Karara Egare Sabubwo byamenyekanye kubera Sabi yego rero nimba ugiye kuvuga ngo ukubisisime none se ubundi wakago ibi bintu Karara yabikoze yitonze niwe wabwiye ba Patino bavuge Sabe niwe wabwiye bacacana bavuge Sabe biba bigikugenda byigaragara yabiteguye ahubwo mbwire Karara yakagombye gufata ya mbere agasaba nimba bazi Sabe kuko ndabyemera kanjye nibyemere ko Sabe ibyo yanabikora urumva kamyemere ko yashaka gusenya urugo rwe kamyemere ko yamugira inama ntabyo nabitekerezo yamubajije ndashimira Sabe ko ari umuhanga arwana intambara tuje ariko nanone Sabe nimba ro watumye cita kugenda kuza ngo avuge ngo abapasiteri binjije akaba ro wavuze ngo abapasiteri ngo bya pasiteri byinjije nge ndi hano ndi umupasiteri ariko iyo nageze kuri YouTube mba ndi mu kazi wangu Sabari watumye kitabye ariko barakorana oya gukorana cyakiganiye buriya se kita ntiyagikoze sababize oya cita buriya yavuze uti kuko nange mfite izina ariko cita mwibuka ko ari ibintu byo mu muryango wo kwa Pastor Théogène naretse kuvuga nkubwe mu nyakwigenda nkubwe mutangiye muza mucotora mucotora cita uncotora wari ufite telefone ya nyakwigendera wari ufite telefone ye urahagarara ngo uwavuga yagusigiye YouTube channel yagusigiye YouTube ese mwibwira ko nta makuru tuba dufite iyo muza mudushimashe yo naga iterabwoba Justin ese iterabwoba buriya rero muza nk'ikintu mwiterabwoba mba ndikubwira umuntu uko atwitinjije buriya injije ivuga nk'injije kandi nta nubwo leta igifunga ninjije neza wafunga injije gute nuva ngo gukangisha ngo Sabe muramuzi ni Sabe ni umunyarwanda nta nuwavuze twavuze ibyo bamuvuzeho sibyo yego kandi nawe arabizi ko kuri iyi mihanda tubafite ama YouTube dushaka kwazamuka arabizi ko twarangije kubikora nk'akazi muri zese duceceke kuyivugaho titura abanyamakuru ariko turabasesenguzi turasesengura tuvuga uko tubyo muzasesengura n'isi yabwiye ati muzasesengura n'isi yose undi twaturi ubu abakomeraga amashyi yongwe ngo muri ameni miceri yongwe yashobuja ndagira ngo nibutse cita mu byo yongwe yazize ntago yazize social media abibutsa uwo bita Jean Paul nkundi neza kana none mwibutse ko Jean Paul afunzwe azira umunwa we urumva ibyo byose nyine ni byabibutsa kugira ngo namwe mwitekereze mumenye ko oya ahubwo we iryo terabwoba ni inkori ko sahangaha nzarihanirwa ariko yere kuzana iterabwoba ntagaruko cita ntagaruko nubwo twisinjije reka nkwibutse ko ntagaruko bakavaringa mugenzi w'umuntu wakagombye kuza uvuga wenda uko ibintu bihagaze nuko bimeze ariko kuko abantu bakeneye ubusobanuro kuko abantu hari ubusobanuro badafite kandi bakeneye kumenya kuri ubusobanuro nimba uzi Sabe ukabuzi na Karara wakagombye kwicazanya abo bantu cita ntagaruko bakavaringa ibintu nagi party 2 Karara wari kwemera kwayisohora kandi mwavuganye mwari kwicarana nabo babyeyi bose mugahura mugahandoringa ibintu byanyu nawo nushaka kutwitinjije gatano ku muntu nkuru acyaye ewari imiro murayirekura imiro turi buyirekura avuga twanariza kandi nta uri bwa prodinga adashizeho iyo foto rero ibyo uvuga ibyo ari byo byose nibyo ariko si uko ari gukavaringa uwo muntu ndumva ari uko nguko bimeze inama waha Clara ni izishye inama waha Clara nje nabanza nka mugaya mana nabanza nka mugaya mbere yo kumuhina umuganyira ikisi oya nyine ni abara mushote mu biganiro birenga bitatu byose Clara ni umuntu mukuru tekereza ko cyubatse urugo sibyo buri yari ukuntu ibintu social media rega ntago yubaka ibintu ngiye imyaka itatu igiye gushira ndi kuri social media nta bintu ijya yubakira bihirika social media zigira umumaro kuba babaye ndabizi twese hari ukuntu twagiye dukura abantu b'umugisha ariko social media ni ukuri nese wagize ngo izina rya Sabe ryasenyutse ryonyine ndetse yaba yashizemo iyo ngiyo mana